Imana uraza kugenda umera neza cyane. Ndagira ngo aka kanya tugiye gutangira ikiganiro, abafana b'ikipe ya APR nyamukandagira mu kibuga kikarasa imitutu APR rwose mufate umwanya mwifuriza isabukuru umwe mu bakinnyi banyu bamwita Mugisha Gilbert Barafinda. Uyu munsi yagize isabukuru rwose, mumugaragarize muri comment. Abafana b'ikipe ya APR rwose umugaragarize urukundo muri comment, mumwifuriza isabukuru nziza rwose, munakanda subscribe, udutima tw'umukara n'umweru muri comment. Ubundi mbere yo kwinjira mu makuru tubanze tumwifurize isabukuru nziza, ibintu birushaho kugenda bimera neza cyane. Bayita APR rwose. Abantu bagiye ku myitozo ku munsi w'ejo barumiwe cyane, baravuga bati: "Ibintu ko bikomeye muri nyamukandagira, ibintu bizarangira gute?" Ibyo byose nibyo nje kukubwira. Hari abagiyeyo, hari n'abatagiyeyo. Wowe utagiyeyo rero, duha umwanya wawe tuguhe ishusho y'imyitozo yabaye ku munsi w'ejo. Ese ahazaza h'ikipe ya APR hameze gute? Ese ishusho ya APR igaragaza ni iyihe? Bimeze biti? Ibyo byose nibyo nje kubaramburira, nkusaba kumva iki kiganiro ukaduha n'ibitekerezo uburyo ucyumva, ibintu bikarushaho kugenda bimera neza cyane, ibintu bikarushaho kugenda biba amata n'ubuki. Muraza kutwihangana wenda ku ijwi ritameze neza cyane, kuko iki kiganiro tugikoze turi kwerekeza i Shyorongi mu myitozo nanone, kuko ikipe ya APR igomba gukora imyitozo umuntu ahari ameze neza cyane. Urumva ko rero muri buze kutwihanganira ijwi, wenda muraza kuryumva, murajya mwumvaho akantu k'umuyaga, ariko mukihanganire, ntabwo gakabije cyane, ntabwo gakabije. Abafana b'ikipe ya APR ubundi muraharira cyangwa ni kwibwira? Abafana b'ikipe ya APR mwandike ati: "Turahari, tumeze neza cyane." Abafana b'ikipe ya APR rwose ni bamwe mu bafana baryoshye cyane, baryoshye cyane, bavuga bati: "Ikipe yacu yariyubatse pe, yariyubatse." Ariko dukeneye kumenya ngo za ndani bimeze bite, za ndani mu ma ekipe yanyu, by'umwihariko muri APR. Iyi nyamukandagira ku munsi w'ejo imyitozo yabaye yari ibindi bindi, wenda ndaza kubibereka muri video mu kindi kiganiro gitaha. Abantu bararikiye ikindi kiganiro kiza gukurikira iki ngiki, kiza kuba kirimo icyo bita video hatari, ureba ngo uyu mukinnyi, amacenga y'abakinnyi bamwe na bamwe, ibitego bya bamwe muri ba rutahizamu ikipe ya APR yaguze, ugende umenya uburyo ibintu bihagaze rwose, ubashe kugenda umenya ngo muri epi yawe bimeze bite rwose. Bya bintu byo gushidikanya uvuga ngo ibintu barabikabiriza, oya. Bamwita William Mertogi, rutahizamu rwose. Umuntu ushaka kureba ibitego bye mu myitozo kabitsinda bimeze bite, atsinda ibitego byinshi cyane mu myitozo. Ni umwe mu bakinnyi bagenzi be bakubwira bati: "Uyu mukinnyi ni ibindi bindi rwose, ni umuriro wo kotera kure, ni ishanyarazi, abagenda nk'isasu rwose." Kuba wavuga ngo abadefanseri bo mu Rwanda bazabasha kuba bamuhagarika rwose, byaba ari ibintu byo kwishuka, kuko bisaba imbaraga n'agatuza kugira ngo ube wabasha gufata uyu mutaramu bita Meme Rauf Dau, kongeraho n'uyu mutaramu bita William Mertogi, rutahizamu. Ayayayayaya, ikipe ya APR iradanangiye, ifunze bukwasi. Guhera kuri defense, mu izamu ntabwo njya mpagarukaho rwose. Ikipe ya APR nayo nabonye iri mu biganiro, wenda abantu mutareba ikiganiro cyabanjirije iki mugende mukirebe. Ikipe ya APR ishobora kuba igiye kumanura undi muzamu, kuko nyuma y'uko umutoza ahageze yasanze icyo bita mu izamu rwose ari ibindi bindi, ni icyambu rwose ikigenda ni ikiraro. Aravuga ati: "Rwose bibaye byiza mwazana undi muzamu, ariko defense, abawinga bose, abakaseri, médiane bose bameze neza cyane." Wakongeraho attaque ni ibindi bindi. Uyu rutahizamu wita William Mertogi, ayayaya, afite izina ryiza cyane. Abanyamakuru rwose bogeza umupira bazaryenjoyinga cyane, kuko azabitsinda byinshi cyane. Wenda hari uburyo abantu bavuga bati: "Umukinnyi ari gukabirizwa," ariko ndagira ngo mbabwire ngo wenda twitonze babwire ikijyanye n'imibare wenda mu myitozo ku munsi w'ejo. Bagenzi be murabizi, Niyigena Clement n'umwe mu badefanseri muzi bakomeye cyane b'Abanyarwanda, bafite ingufu, bafite igihagararo, bafite byose bisabwa kugira ngo abe yaba umudefanseri muzima. Ariko bita William Mertogi yamushyizeho umubiri arakubita rwose, Clement aragenda yitura hasi. Baravuga bati: "Rwose uyu rutahizamu azica umuntu," nyuma y'uko yari amaze no gushotagura amazamu, by'umwihariko umuzamu Adolphe niwe waguha ubuhamya by'uyu rutahizamu rwose William Mertogi. Ayayaya, ubundi mwagakwiriye kuba abafana b'ikipe ya APR muvuga muti: "Rwose turahari, tumeze neza cyane, uyu rutahizamu azabikora." Nubwo hari abo nabonye bavuga bati: "Uyu nguyu William Mertogi arashaje, ntacyo azakora." Abo ubwo ni abakeba, ariko ndagira mbabwire ngo epi. APR rwose muzabona APR isa nkaho ari nshya, wa mugani w'umuvandimwe, kuko gushyiramo umukinnyi nka Ronald Sekiganda, umwe mu bakinnyi bakiniye ikipe y'igihugu ya Uganda, bakina yikinira ubu ngubu, kuko ni umwe mu bakinnyi bakiri bato cyane bagezweho mu gihugu cya Uganda, sorry, ukazana n'undi mutaramu bita Memel Raouf Dao, umwe mu bakinnyi bagezweho nanone muri Cote d'Ivoire, muri Burkina Faso, sorry. Nabonye n'umutoza w'ikipe y'igihugu ya Burkina Faso avuga ati rwose, abicishije ku rukuta rwe rwa Instagram, nabonye amwifuriza ishya n'ihirwe rwose mu rugendo, ngo yanditse ngo mu rugendo nyine rushya utangiye rwo kuba usohotse hanze ya Burkina Faso nyine, akerekeza ubwo, nenge kuvuga ngo hanze y'u Rwanda, akerekeza hanze ya Burkina Faso, akaza muri shampiyona y'u Rwanda. Rwose ngo ni intambwe ikomeye ateye. Umutoza w'ikipe y'igihugu ya Burkina Faso amwifuriza amahirwe masa rwose, amubwira ko aje mu ikipe nziza kandi nawe azayiha ibyiza. Urumva umukinnyi uri ku rwego rw'uko umutoza w'ikipe y'igihugu national afata umwanya we akamwifuriza amahirwe masa rwose, uwo mukinnyi ntabwo aba asanzwe, uwo mukinnyi aba ari umukinnyi ukomeye cyane. Wenda ikindi kintu nababwira kuri aba bataramu, mu myitozo ubona uwo bita Memel Raouf Dao ni umwe mu bakinnyi ubona batuje cyane, bisekera gake gake, ntabwo ari abakinnyi bagira akavuyo nyine ubona bari gusahinda, cyangwa se ni umukinnyi ukora ibintu byoroshye, woroshya ibintu. No mu kibuga rero, iyo afashe ballon ubona ari ibintu byoroshye cyane, ubona gutanga pasi ukabona ni ibintu yoroheje. Ntabwo akina umukino wo gupanika cyangwa wo gukanika ngo abe yabigize ibintu bikomeye cyane. Abakina ka gapira nk'aka Neymar. Muramwibuka Neymar wo muri Barca, udakoresha ibintu by'ingufu cyane, ukoresha ubwenge.